Ninde wapfuye? Ninde Nana kasra. Jesus! Jesus. Jesus. Oya, ni ayanjye, ni ayanjye. Ayawe se? Yawe wigeze uyahata? Aya mafaranga ni njyawe wari uyahaye. Itonde mwana, itonde natagukubita. It was at this moment that he knew. Umva wa mugabo, uzajye ushinga Oya, umenye nta nawe. bantu, ariko nta bantu, urabona nawe. Nagukubita sha. Urabona nawe. Oya, urabona. Buretse, buretse, Oya, urabona buretse nawe. twumvikane ko buretse. Ngaho mbwira rero. Iyi kofi si uyibonye aha? Si uyibonye? Kofi ni iyanjye. Nana kasra. Reka nkubwire twumvikane. No. Nikoze ikofi mba ndayibuze, noneho mpise mvuga ati reka ngaruke, mpita mbona ugiye kuyitoragura, none nsanze ari iyanjye. None se ikigaragaza ko ari iyawe ni ikihe? Reka nze ndebe. Ikigaragaza ko ari iyawe. Reka nze ndebe sha, nkwereke inuza indangamuntu. Ariko indangamuntu yanjye manza nayisize mu rugo mwana, manza nayisize mu rugo. Reka turebe nyine, yigarure turebe. Ariko se mwana, ntukankureho gutyo, urabona ngewe nsa nkawe? Wapfuye? Urabona Ninde? muri hehe nawe ku buryo unkoraho gutyo? Ave mwana, twumvikane, twumvikane. Nimba udashaka ko nkukura amenyo, ureke kunyegera cyane no kunkoraho cyane, sibyo? Ikofi yisanze mu muhanda, ni njye wayihataye, ntago ari iyawe. Reka mbe ngiye, weho taha nyine ubwo. Ariko ushobora gukoraho ni ubona utari kubyumva neza. Dore ukuntu tugiye kubigenza, dore ukuntu tugiye kubyanzura mbega. Tugiye kwiha ikibuga turwane. Ayé mi tèmi bá mi. Nunkubita ikofi ndayiguha uyitware, ninkukubita ikofi ndayiguha. Okay, twagiye. Ngwino tugende muri tuno twawe, reka tugende yenda utavuga ngo njye ntabwo tugende. Bite uretse. Ninde wapfuye? Ninde Aje? Nana kasra. No. Urabona iriya mbwa ngo iraza kutwivangamo sha, udatsinda ikofi yawe. Ako mwana, ushaka ko ajya Icyo twapfa. Eh, aujourd'hui aussi. Ninde wapfuye? Ninde? Ninde wapfuye? Genda kubwira ngo. Genda kubwiye ngo. Uzi ko yaranyishe. Uzi ko yaranyishe. Oya, muri wo murafiki. Umva nyine, urabona narindi kumanuka gutya ngiye kureba ka kabebi kanjye kepfuye nyine. It was at this moment that he knew. Mba He fucked up. Noneho uyu mutipe araza arayitoragura, nyimwatsi ahita avuga ngo ubwo ngo yariye sha. Emmanuel, are you telling me the truth? Kandi nawe ntuzane imitwaro. Nga turebe iyo kofi murimo murapfa ko nanjye Dore iyi ndayitanze. kofi ni iyanjye, dore iyi. Iyo kofi ni iyanjye. Oya, ntabwo. Wari dore ikimenyetso kirimo. Wallahi sannu. Nana Kafra. Dore igiye kugira gato, reka tumwice tuyigabane. No. Imbwa zimbijije icyunzwe. Ariko si ubundi mwana, reka nkwereke, njyewe urabona ndi umukire, mba ninrira za None mayoneze. se Mba nirira za mayoneze akagira ikintu umutima wanjye uhagarara. Urabona rero, reka nkwereke, ubona byananiranye njyewe nawe habuze uwemera, reka turagaba. Ako kantu rero, ako kantu aho rwose. Noneho rero, ariko reka nkwereke, urabona ko abantu bazaga iyo wateranye ibyo nyine, nidusangamo 10,000 ndafata 7,000 utware 3. Wenda 9 we. 9 utwara 1,000 se? Ntacyo. Oya, reka nkubwire, 7 ni byinshi, ni 5 5. Ushaka se tugabane 50-50? Imbaraga zanjye natakaje, ibiro bimashije kumvamo sha. None ngewe Reba reba inda uko ngano. yanjye. Reba uko ngano, inkoni wankubise kwa muganga. Naribi mwana, nuko natagishaka kurwana. Naribi, reka tubikore nidusangamo nk'100,000, ariko noneho ndatwara 60, utwara Zana iyo 50. kofi, ariko ubundi zana iyo None se kofi. nyuguhe? Sha, wowe umeze nk'igisambo dete uyitwa. Nta kindi kiri kuza gukiza, nta kindi kiri kuza gukiza se ngo? Oya, ntacyo ndabona, ntawe uhari, ntawe uhari mani. None se urumva wagira ngo harimo ibifaranga byinshi mwa. We, ninde wapfuye ninde? Ajali. Inkoni wankubise zose Yesu azakwishyura. Ese zazinyishyurire se mwana? Ariko ko ari amafaranga yewe ntabwo.